Ese wajyaga wibaza impamvu abantu bamwe bafata imyanzuro myiza kare abandi bagahora bicuza nyuma? Akenshi itandukaniro riba mu kureba kure. Agaca ni inyoni ihiga ifite amaso atyaye cyane ayifasha kubona neza ibyo ihiga biri kure. Uyu munsi turarebera hamwe impamvu kugira icyerekezo ari imwe mu ntwaro zikomeye zo gutsinda. Mu migani ibice 29 umurongo wa 18 haravuga hati: aho icyerekezo kibuze abantu baradohoka, agaca gakunda guhagarara ahantu harehare mbere yo kuhaguruka kakajya guhiga, nigahubuka kabanza kureba kagasesengura hanyuma kakabona gufata icyemezo. Natwe hari igihe duhitamo ibintu dukurikije iby'uyu munsi gusa tukibagirwa ingaruka zabyo ejo. Umuntu ufite icyerekezo ntabwo areba amafaranga y'uyu munsi gusa, areba ubuzima ashaka kubamo mu myaka iri imbere. Icyerekezo gituma uhitamo neza nubwo byagusaba kwihangana. Isomo rya uyu munsi niri: fata iminota 10 wandika aho ushaka kuba uri nyuma y'imyaka 5, hanyuma wibaza uti ese ibyo nkora uyu munsi biranjyana aho hantu? Niba atari byo, tangira guhindura intambwe zawe buhoro buhoro. Umuntu ureba kure afata imyanzuro myiza uyu munsi. Ese witeguye kugira icyerekezo no kureba kure? Niba ubyiyemeje, andika niteguye mu bitekerezo kandi ukomeze gukurikira uru rugendo. Jya uzinduka uyobora umunsi wawe.